Ikaze nanone kuri HISTORIA JPN. Mwari mumaze iminsi mwarambuze kandi aha nta ngingo mfite indengera. Gusa rero ubu nagarutse kandi najenje ngiye kubaha ibihagije, ariko ni muhumure ntimuzagwa Ivutu. Hari abansabye kubabwira inkomoko y'imwe mu migani cyangwa se zimwe mu nsigamigani. Wigeze wumva babwira umuntu bati Karaba Zikurye cyangwa se bati have batakubagira ibisiga, naho kuvuga ngo kanaka yaguye Ivutu? Hari n'abantu bagira batya bagatera rwaserera. Ibyo se byo waba ubizi inkomoko? Nibyo ugiye gusobanukirwa muri iyi video. Nikuryohera uyisangiza abandi, byose bikabanzirizwa no gukora subscribe. Nubishima kandi umpe comment, kuko ubu uduha igitekerezo wese tumusubize. Nuko bakabwira umuntu bati Karaba Zikurye. Uyu mugana abantu bawuciyo bagiye guhana umugira nabi nibwo bavuga ngo Karaba Zikurye. Wakomotse kuri Mpozayo w'imuganza mu Buyenzi muri Gikongoro, ubu hasigaye hitwa Nyamagabe. Icyo gihe yari amaze kugurisha ku Murundi witwaga Rusigana imbwa ya Mutarase Mugeshi yitwaga Horamvuge, ahayinga umwaka w'1600 bimuviramo gucika ahungira i Burundi. Ahayinga mu mwaka w'1600 u Rwanda rwategekwaga n'umwami Mutara wa mbere Semugeshi mwene Ruganzu wa kabiri Ndori. Uwo mwami rero akaba yarabaye umwe mu bami b'u Rwanda bakundaga guhiga, ndetse akaba yari afite amashumi menshi y'imbwa, ariko izo twavuga cyane n'imbwa ze zitwaga ibitare zabaga imuganza mu Buyenzi. Izo mbwa zikaba zaratwarwaga n'umugabo witwaga Mpozayo. Imbwa nk'izo nazo zagiraga abatware bazo bakaba bahigi b'ibyatwa. Aha dusobanure ko itsinda ry'imbwa ryose rititwa igobe nk'uko abenshi babyibeshya cyangwa babibeshywe. Ubusanzwe itsinda ry'imbwa ryitwa ishumi, naho itsinda ry'imbwa zisenzanya niryo ryitwa igobe. Tugarutse ku nkomoko y'umugani ugira uti Karaba Zikurye, reka tugaruke kwa Mutara Semugeshi. Mutara wa mbere Semugeshi kimwe n'abandi bami b'u Rwanda yari afite ingo zitandukanye hirya no hino mu gihugu. Zimwe zikaba ari ze yagiye yiyubakira, naho izindi zikaba umwandu yakomoraga kuri se na ba sekuruza be. Muri izo ngo twavugamo nk'urugo rwe rwari ku mwugariro wa Bufundu rwahoze ari urwa se Ruganzu Ndori, tukanavuga n'urundi rugo rwe rwari intora ya Bwanacyambwe hariya ku Gisozi mu mujyi wa Kigali ubu ngubu. Tugaruke kuri Mpozayo wabuzeho gato ngo akarabe zimurye. Kera ku ngoma ya Mutara Semugeshi mwene Ruganzu Ndori hariho umugabo w'umuhigi we witwaga Mpozayo wari waragabanye imbwa ze zitwaga ibitare. Mpozayo uwo yari umwe mu Banyarwanda b'abakogoto, ni ukuvuga umuhanga w'umuheto, ari nabyo byatumye yegurirwa gutwara ibitare. Ishumi ry'imbwa z'intozo za Semugeshi akajya atura ibwami impu z'inzibyi n'ibihura n'imondo. Yari atunze umuheto ubanze mu giti cy'umurama, maze akawita Rutagugirana rwa Mpozayo. Bukeye Semugeshi atumiza Mpozayo n'izo mbwa yahigishaga. Mpozayo araza n'ishumi ye. Akigera ku Karubanda, rubanda babonye ibitare baratangara, bamwe bati ziriya mbwa ni izihe? Abandi bati ni iza Semugeshi zihigishwa na Mpozayo, nizo zitwa ibitare. Ubwo abahigi ba Mpozayo nabo barasira, kuko bari bafite n'inyamaswa bishe. Abo mu rugo ibwami barahurura bumvise umwasiro w'abahigi b'ibitare na shebuja Mpozayo. Bageze ku Karubanda, bamwe basubira inyuma babwira Semugeshi nabo bari kumwe bati nimuze murebe icyo mutarabona. Bati hano ku Karubanda hari imbwa tutarabona mu Rwanda. Bashigukira icyarimwe bagenda bumva n'uwo mwasiro w'abahigi. Bagitunguka bakubise amaso ibitare barazitangarira. Mpozayo yegera Semugeshi ati ngaya amatungo yawe. Semugeshi abonye imbwa ze zifashwe neza aranezerwa, abwira Mpozayo ati cyura umuhigo. Mpozayo n'abandi bahigi be bajya ibwami barahasira. Ab'ibwami abozi n'abanyanzoga bashigukira icyarimwe, ntihasigara n'umwe. Umuhigo urataha, ibwami baraza inkera yawo. Mpozayo aragororerwa. Kurindi joro nanone ibwami barara inkera y'uwo muhigo. Semugeshi abwira Mpozayo ati nubwo ibitare ari imbwa nziza, rubanda bose bakaba bazishimye, izindi mbwa zanjye zitwa ibisiga zizirusha kurunduka. Mpozayo ati kereka twambikiye hamwe niho twamenya intozo zirundutse. Semugeshi ati ejo tuzahige mu rufunzo rwa Mwogo. Dore ko ubwo yari yarasubiye mu rugo rwe rwa Ruganzu rwari ku mwugariro wa Bufundu. Barara iyo nkera, mu gitondo bambikira guhiga muri Mwogo. Ibitare zirusha ibisiga. Barahiguka barara inkera. Semugeshi yegurira Mpozayo ayo mashumi yombi, ibitare n'ibisiga,
buracyaragororerwa. Ubwo yari atuye ku Munini mu Buyenzi, agororerwa inka n'umusozi witwa Muganza no Kungara. Nuko Mpoza yamaze kugororerwa arataha, atunga inka ze n'imisozi ye n'ibitare n'ibisiga bya Semugeshi. Bukeye umuganwa y'u Burundi witwaga Rusigana yumvise ko Mpoza yafite intozo za Semugeshi, atuma abatasi be baza gutata Mpozayo, baza kumubwira ko Rusigana mushaka. Uwo muganwa w'i Burundi wari utuye igitwe cya Birangirwa hatarabaho u Rwanda, ahahoze ari shuferi ya Nkanda. Mpoza yajyana n'abo batasi hamwe n'ibitare n'ibisiga n'abahigi be. Ageze igitwe abonana na Rusigana baraganira. Rusigana abona ibitare n'ibisiga ziramushimisha, niko kubwira Mpozayo ati sibira nanjye mfite imbwa z'intozo ejo tuzahiga. Mpoza yarasibira arara kwa Rusigana barara inkera. Bucya bambika bajya guhiga mu gishanga cy'umugezi wa Nshiri. Bagezeyo ibitare n'ibisiga birusha intarengerwa imbwa za Rusigana. Bataha ibitare n'ibisiga byishe, intarengerwa zitahana umutasu, ari byo bivuga gutaha amaramasa. Nuko bageze imuhira barara inkera z'uwo muhigo, dore ko kera abanyabyambu ni ukuvuga abanyamipaka babanaga neza bagasurana bagasabana. Ubwo Rusigana abwira Mpozayo ati nabonye imbwa nziza mu mbwa zawe tuzayigure. Iyo mbwa yari mu bisiga ikitwa Horamvuge. Mpozayo ati sinagurisha imbwa y'umwami byankorera ishyano. Mpozayo yamaze kwanga akavuga ko atatanga imbwa ya Semugeshi kuko yabizira. Rusigana aramwoshya atuzamubwire ko iyo mbwa yapfuye, maze Mpozayo aremera arayimuha, ayiguranye inka 10 z'imbyeyi. Mpoza yamaze kugurana imbwa y'umwami inka 10 z'imbyeyi, biramushimisha cyane. Arahaguruka asubira iwe Muganza mu Buyenzi, ubu hari paruwasi ya Muganza. Yateretse amayoga yerekana za nka yaguze Horamvuge, barazishima. Ariko nubwo bazishimye, abahigi b'ibisiga bari bababaye. Bigeze nijoro ibisiga barazishumukura, bagenda ijoro ryose bagera ku mwugariro wa Bufundu kwa Semugeshi mu gitondo. Bahageze babura uko binjira ibwami kuko hari umuhezo. Bigira inama yo kwasira bogeza ibisiga bakazivugamo Horamvuge. Kwasira kwari ukuvuga ibyivugo by'imbwa n'amazina yazo nk'uko abashumba b'inka bavuga amahamba. Nuko baratangira barasira umusozi barawutigisa. Umwami Semugeshi ngo abumve ashiguka mu rugo rwe ajya kureba ibisiga. Ageze ku Karubanda abahigi barasira babivugamo nuko Mpozayo yaguze Horamvuge n'umurundi. Semugeshi ntiyabyumva neza, abajyana mu rugo ngo babimuhe imvaho, babaha inzoga baranywa barahembuka. Bamaze kunywa baramubwira bati Horamvuge Mpozayo yayiguze n'umuganwa Rusigana, yamuhaye inka 10 z'imbyeyi. Bati kandi ngizi imbwa zawe uziha abandi bahigi, ntitwashobora kuzihigisha Horamvuge itazirimo. Semugeshi abyumvise ararakara, abwira abahungu ati dutere Muganza kwa Mpozayo, ariko kandi ntimumwice, mumufate mirimo munzanire nzamugaburira ibisiga. Mu bahungu bateye Muganza kwa Mpozayo bivugwa ko harimo Rugara rwa Kazindu, hakabamo Rwabigabo rwa Mukindura, hakabamo Biheza nde bya Ruzirampuhwe n'abandi benshi. Baratera Semugeshi ajyana nabo, batera Muganza n'Ingara kwa Mpozayo. Batungutseyo bamusakiza atangiye kurya. Yumvise ikiriri n'urwamo rw'abahungu n'ibyivugo by'ingabo, ashiguka adakarabye agifite ibyo gufungura mu ntoki. Rugara abonye Mpozayo ahagurukanye ibyo kurya mu ntoki, aramubwira ati Karaba Zikurye sha. Ubwo yamubwiraga ko agiye kuribwa n'ibisiga ari muzima uko Semugeshi yabivuze. Mpozayo aramusubiza ati sinkaraba yinaha, ndakaraba muri Nshiri nsanga Rusigana. Ubwo yamubwiraga ko nawe ahungiye i Burundi. Mpozayo yegura umuheto we wari wegetse mu irebe ry'umuryango hafi yaho yariraga, atera Rugara washakaga kumujigatira umugeri mu gatuza agwagaramye. Mpozayo yasimbukaga niyo mu gikari ngo asimbuke urugo, aho birana na Rwabigabo wari wubikiriye inyuma y'inzu, amushinga uruhembe rw'umuheto mu jisho ry'iburyo amutsindaho. Ubwo Ruzirampuhwe yari inyuma y'urugo, yumvise Rwabigabo ataka, asunika imigano yari izitije urugo ngo ahengerezemo imbere, maze Mpozayo amukubita umwambi hagati y'amaso agwagaramye. Umukogoto Mpozayo asimbuka urugo arugwa inyuma, yirukanka agana i Burundi, abacika atyo akijijwe n'umuheto we rutagugirana. Acika atyo asanga Rusigana amusohoza kuri Mwezi, akomeza kuba umuhigi aratona, atoneshejwe na Rusigana baguze Horamvuge ya Semugeshi. Nuko imvugo zirasigara ziba imigani zirimo ndakaraba muri Nshiri, ariko izamamaye cyane ni ukugaburira ibisiga no gukaraba zikakurya.
karaba zikurye cyangwa gukaraba zikakurya no kubagira ibisiga byombi ni ukuribwa n'imbwa bigasobanura kugirirwa nabi. Ariko se kugwa ivutu byo byaje bite? Kurikira video yose uze no kumenya abatera rwaserera aho babikomora. Nuko babona umuntu ugayagaya yananiwe ubuhumeka abitewe nuko yariye byinshi, rimwe na rimwe yabivanze busahiranda, nibwo bagira bati yaguye ivutu. Yaguye ivutu ni umugani baca iyo babonye umuntu waguwe nabi n'ibyo yariye cyangwa se byamwishe buhambe, nibwo bavuga ngo kanaka yaguye ivutu. Abanyarwanda bawukuye ku mugabo rwahura rwa Mugenda wo mwiceni mu Bungwe, ubu hakaba ari muri Huye. Ibyo bikaba byarabaye hagana mu mwaka w'1500. Umwami Ndahiro Cyamatare amaze kwicwa n'abakongoro bamutsinze rubi rw'inyundo ho mu Bugamba mu Kingogo ku Gisenyi, ubu ni mu karere ka Ngororero. Abanyamaboko bose bigabagabanyije u Rwanda. Abasinga bihanduga n'igice kinini cy'Inyiga, ababanda bigarurira Nyaruguru na Mvejuru mu Bungwe. Mu Bungwe hagatwarwa n'umugabo rwahura rwa Mugenda wari utuye mwiceni ahegereye ibisi bya Huye, akaba umugaragu wa Cyamatare w'Ikegera. Rubanda rero bamaze kwigarurira ayo mahugu, Ubungwe barabumunyaga kuko yari umusindi nka Cyamatare. Baramufata, baramuboha, baramucucura, amatungo yose barayatwara, asigara ari umutindi nyakujya. Ubwo wari umutware rwahura rwa Mugenda atangira gufata isuka arahinga, ariko abahinzi be bamugirira ishyari, bajya kumurega kuri Ntampuhwe wari wigaruriye Ubungwe, bavuga ko murogesha. Bati ntabwo asiba kujya iburwi kukurogesha. Ntampuhwe yohereza bajya kumufata. Inshuti ze zaraho zibatanga iwe ziramuburira. Ahera ko avubaganya aracika, acikira ku nshuti ye yitwaga Musana yari ituye Igiseke na Nyagisenyi mu Busanza. Agezeyo amutekerereza amakuba arimo. Musana byumvise agira ubwoba, aramubwira ati wabuze gucikira i Burundi none ucikiye mu Rwanda rwagati, atejo se bakumbonanye ntitwapfana. Aramushwishuriza ati reba ahandi wagana, jye sinashobora kugutungira. Rwahura buri uko abigenza, bumaze kwira aragenda asesera mu bihuru araramo. Abimazemo kabiri inzara n'inyota biramurembye. Noneho yigira inama yo kujya Gacu na Rwabicuma kwa mushiki we wari uhari. Aragenda agerayo mu rutaha rw'inka. Muramu wamukubise amaso kandi azi ko bamuhiga, aramwamagana ati ntungerere mu rugo, nta upfa ngo undi arapfuye. Rwahura arashoberwa acaho aragenda. Nanone arara mu bihuru burake. Inzara imaze kumurembya ahengera bugorobye, aradogagira ajya i Bunyambiriri kwa Rugaragara mu mwanyi we wari utuye ku murenge witwa Vutu. Akigerayo isari iramusaba yanza yikubita hasi, bahuta bamufungurira ararya arahaga, ariko ubuhage bumutera kugwa ubukengeri, arirenga arapfa, amazimwe ashiriraho. Naho uko yagacitse ntamuhagumiriza gushakisha aho aherereye. Bukeye umugabo wo mu Bungwe ajya i Bunyambiriri kugura itabi. Ageze yamenya ko Rwahura yapfuye yishwe n'ubukengeri bw'ibiryo ataherukaga, asubira iwabo kumenyesha Ntampuhwe kugira ngo boye gukomeza kurushywa n'ubusa ngo baramushaka. Ati ntimuzongere kwirushya mushakisha Rwahura ukundi, yaguye ivutu mu Bunyambiriri yishwe n'ibiryo kwa munywanyi we Rugaragara bamuramije. Inkuru iza kugenda ikwira mu Bungwe, ucitse hati Rwahura yaguye ivutu yishwe n'ibiryo, undi wese ucitse aha bikabuko. Birotota bisakara u Rwanda rwose, biba inkomoko yo kuvugira ku muntu wishwe n'ibiryo wese ngo yaguye ivutu. Naha imvugo kugwa ivutu yavuye, ni umuntu wapfiriye ahantu hitwa Ivutu. Wifuza ko tukubwira iki muri video itaha? Ni nabwo tuzarebaho abatera rwaserera babikomoye. Niba utarakora subscribe, iyi sogonda ni yabyo. Sangiza abandi aya mateka, urabutanze ubumenyi bw'umwimerere nyarwanda. Twishimira kandi kugirwa inama mu gice cyagenewe commentaires kuri HISTORIA JPN. Turabakunda cyane.